tureba SRC nari koko ntiyakaba yitegeza kumwataka ekai turamuhengetse nibyo false 9 nagutsinda cyo gitego azanabitsinda nibindi Odegaard azabitsinda Martinez azabitsinda ariko still kuba tuvuga ngo ufite abana mu rugo bariyo barahaha ntago bikura ko inshingano hari papa ugomba guhahira abana so kuba abandi batsinda ibitego contribution ibitego muri equipe sava ni byiza ariko hari ubu ugomba kubazwa ibitego umwataka abandi baze batsinda ibyinyongera ariko birabaje gusanga ngo uratsindirwa amagayeshe ibitego byinshi afite ibitego 5 6 7 numu defense ntibibujije ko atsinda ariko still bikwereka ko aho hantu umudefense araza kuza bataye coroneri bataye kufura aratsinda igitego yego bitsinda umudefense bigere 7 umwataka afite 30 umukinyi wa Arsenal wageze ibitego 30 ubushize ninde hawe ese ubutahabwe ariko iyo gufata toto goals scored in a season ugafata ibyo bagiye batsinda biba byinshi usanga baratsinda ibitego byinshi pe ariko ibaza uti iyo bagira none mu finisha mwiza kuko bafite abo bita suppliers batanga iyo mipira ibamo ibitego ariko mu finisha hariya ninde Gabriel Jesus twara mu buzi ninde yo mpamvu uyu munsi they no longer trusting him kaya aramutangirana mu kibuga so bisobanura Arsenal yatangiye neza ariko kakana uvuga ngo turacyakeneye umwataka nkuko babonye ikibazo cya Declan Rice bakagikemura so neza bakeneye umwataka defense barabikemuye mwizamu nta kibazo bakeneye umwataka nundi muntu bishobotse nkuko nakomeje kuri Raheem Sterling ushobora kuza kunganira either Bukayo cyangwa se Martinez hanyuma Aaron niba mbyibuka neza batsinda Leverkusen Leverkusen cyangwa Rio Leverkusen kwashimagije left side erewo zichenko ero kai muri median nande na trosal nima nibesha kuri na martin rakoza cyane bose batsinze bitego buri mwati yatsinze mu gitego anyuma mfite ibyo birahanga wenda za no kubi develop mu kanya gatoya cyane who is kai havertz muri image arsenal yo tuvuze arsenal kai havertz ni iki muri arsenal ariko d'autre côté can arsenal win the premier league without a powerhouse number 9 ako naga titre nabonye mu bitsi cyiza mu byo kuri bavuga bati can Arsenal win Premier League without a powerhouse number 9 mu byo kuri Arsenal yatwara Premier League dafite numero 9 mwiza equipe Arsenal is same kamere kuri Kai Havertz Havertz sa muri equipe Arsenal tumaze kumubona muri two positions mu myanya ibiri twagize umwanya wo gusobanura kuri profile ya Kai ubwo tumusanga muri profile zimwe n'abakinnyi barimo ba Dele Ali ndetse na Thomas Muller aho bita ngo ni Lamdoita space interpreters bijya kuri Kai Havertz isaha amaze gukina imikino igera kuri 14 ari rutahizamu muri equipe ya Arsenal akina as a striker nimero 9 na zindi nshingano ziyongeraho atsinda ibitego 9 atanga assists zigera ku 8 Havertz saha kuva yagera muri equipe ya Arsenal nk'umukinnyi w'umediateur yakinye imikino 24 atera amashoti 37 on target za 10 icyangwa nshaka gusobanura niki nuko ka Havertz saha profile ndi kumubonamo tujye kureba icyo Julian Alvarez yarafashije equipe ya Manchester City wa muntu wakwifuza mu bijyanye no gusatira ukamubona muri sectors zose aza gufasha yaba ari kuri right wing left wing yaba ari kuri striker position ndetse nk'umukinnyi wakina nk'umediateur akina inyuma ya barutayizamu Havertz mu byukuri mubona nka cheat code cyangwa se cyakintu umutoza yibikira nk'urufunguzo rw'imikino isa nkaho isaba amayeri y'umukino Kai Havertz muri uyu mukino cyangwa se muri rusange 2024 amaze kubikora inshuro 5 gutsinda igitego akanatanga assist wereka kubikorera muzi Robin van Persie narimwe wabikoze mu mikino 6 warugikomeza kuri Kai ndetse no kuri Arsenal muri rusange yego kuri Kai Havertz mu byukuri igiye kureba icyo afashe equipe ya Arsenal iyo ugiye kureba ingredient cyangwa se ibirungo azana muri squad ya Arsenal mu byukuri buri equipe yakifuza kubigira kuko izisaha turimo turavuga se Bukayo Saka yakina muri mediane nkuko Kaya bikora kuko isaha turimo turavuga Kai Havertz isaha umaze gutsinda ibitego bigera mu 9 ari mediateur isaha uzamuke twamubonye kuri wing y'ibumoso Kai Havertz twamubonye kuri striking position abo bakinnyi ni ingenzi kubagira equipe ya Arsenal impamvu ngiye mvuga yuko iyo titre wari udusomeye mu kanya tese yatwara igikombe cya shampiyona idafite umugore scorer
nje mbona yuko bisa nkaho biri difficult impamvu nizi igiye kuri kuri equipe Arsenal zisaha akenshi imikino izatsinda cyangwa sigomba gutsinda igomba kuba yayikontrolinze yifite mu biganza bibona equipe Arsenal nuzana ya match wita ko ikomeye isa nkaho iremereye umutoza mu buryo bwa tactique ko tiribuka pezanya na Unai Emery tukamubona pezanya na Pep Guardiola tukamubona pezanya na Jurgen Klopp tukamubona pezanya na watoza barimo muri Pochettino izo ngamba byarangiraga basuzanyije mu biganza bagabanya amanota twibuke yuko kugira ngo tware Pep Guardiola igikombe at least the list ugomba kumutsinda ngombwa rwose ukamuhezanya ukamutsinda ikintu ugomba gukora babantu muhanganiye ya myanya y'imbere ugomba kubakora makazi icyo ni ikintu gikomeye ese zo match zose uzazi kontrola icyo kibazo twibaza uzakontrola match ya Liverpool kuri Anfield ese uzakontrola match ya Manchester City hariho hose bivuze yuko ugomba kuzakenera yuko ugira uwo bitango ni tiebreaker wa muntu ubuvuga uti mu mvura mu bushyuhe agomba kuba hari ngo produce dore munyenye afite kuri equipe ya Arsenal urugero twarabonye kuri match ya Wolves uwo bita Bukayo Saka yari equipe ya Wolves yasaga nka iri hejuru kurusha Arsenal tuvuga tuti nibitinda Wolves irabona ikoraiza ariko icyahise gisobanuka nuko Bukayo Saka yahise aba wa Tarzman n'ubundi Arsenal igendera sasa njewe iyo titre none ntunyihindure Arsenal need another Bukayo Saka izisare ka tujye mu yandi ma equipe tujye kwa Manchester City twabonye faze rituro bita Kevin De Bruyne yagize isa tumaze gukeza umukinnyi wa sezo Phil Foden awe abo bakinnyi bose tuvuze ni batatu ariko tutirengagiza contribution za Julian Alvarez bagurishije tutirengagiza ko ukivuga abo bakinnyi bose bagaragaye mu mezi ya nyuma Erling Haaland adahari yaraje aba top scorer abo na bakinnyi bane izi sa twese twahamya yuko buri season bagomba kugira uruhare mu bitego 15 bizamuka isa muri Arsenal elite player wenyine bafite forward wise nubita Bukayo Saka yaba ari sezon mbi yaba ari nziza agomba kuba harari mwiza ese ninde wungana ya Bukayo Saka nje sinyiri gutekereza ngo umusimbura wa Bukayo ahubwo ntihabanze yaboneke n'umuntu muri first 11 ugomba kuba byibuze amukorera mu ngata kuburyo tuvuga tuti uyu munsi wari mubi kuri Bukayo Saka ariko urunaka kuko isa turavuga tuti hari match Foden yicara KDB wamona umufana wa City gatuza uwo bita Haaland yavunika yabonaga Alvarez sibyo nkamona rekuri equipe ya Arsenal ikintu cy'ambere kigoranye muri Premier League buriye cyahenza abatoza bose ni defense Klopp yakoze ibyo atagomba gukora cyangwa sibyo tifuza gukora umudefensor wa miliyoni 100 sibyo uwo bita Pep Guardiola miliyoni hafi 320 azishora kuri defense ye equipe ya Arsenal icyo kintu imaze kugisudira kugira icyo bita ngo ni elite defense iyo ugiye kura mu nguni zose sicyo defense yagira creative player kuri gatatu zicenka arahari defensive player kuri gatatu qualifier arahari muri defense umuri Der Saliba arahari umusatuzi Magalhaes arahari kuri kabiri harahari uwo bita Benjamin White hari Tomiyasu na Timba ubwo busono bwose iyo ugiye kubureba muri defense sawa sasa dore ngiye cyo mporopoza kuri equipe ya Arsenal twagiye dukomoza ku mibare yabo la season dusanga ari equipe mu buryo bufatika ku bataka bayo imibare ntago ihuye n'iya Manchester City ibitegeje na 3 kuri 76 numero twirirwa dusubiramo kandi iyo equipe yabigabanya ari abakinnyi benshi kuri Arsenal umva icyo kinyuranyo sibyo izi saha equipe ya Arsenal mu byukuri yatsinze ibitego byinshi nibyo ariko reka tuzamuke turebe which matches batsinze n'ibitego byinshi ni equipe ya West Ham ku munsi mu bitego bitandatu yarabiriye ni za Brighton zabiriye ariko duterure kuri za matches aho equipe ya Arsenal yari ikeneye igitego kimwe kigomba kuzahura igikombe Aston Villa biragorana Anfield Road biranga ijya kwa Manchester City sino kukibura niyo agishatse kuko yaje ifite play yo kudefanda why nakizere cyuko ka Havertz ari bujye muri duel zose Diaz na Stones bari propose kuko he is not that typical striker equipe ya Arsenal ikeneye kujya muri match yizeye ko byibuza hejuru y'umukinnyi umwe batanga ibisubizo by'igitego nkamona rero kuri equipe ya Arsenal hari ibintu bibiri bagomba gukora hari ugushaka yaba ari umukinnyi umu forward umu winger utanga imibare yekivara cyangwa irenze yande ya Bukayo Saka sibyo isaha kaduya kumuje kuri transfer ya Raheem Sterling sibyo
tuzimibare yari him starting. Sinshaka kuproposa yuko ariwe direct wazo. Hari n'abandi bakinnyi bato bari ku isoko, hari ba Federico Chiesa bafite icyo bakora. Ariko bakinnyi twize yuko bari ruthless batanga ibitego. Apana kumva ngo yabuze Zaka, ubwo ndavuga Martinelli ngibintu byasubiye inyuma. Indi position ishoboka nuko transfer ya Mikel Merino yakwihuta. Noneho akaza akababera uwo bita umu box to box, none bikaribero bita Odegaard akaba original playmaker number 10. Iyo ubonye Odegaard uburyo akinamo Adrari ndetse na Kadumu kirebe numukinyo kina more like Bernardo Silva apana Kevin De Bruyne. Ujureba uwo bita Odegaard yari marakina ibintu bye asa nk'umuntu uri gufasha inguni zose za Arsenal guhura. He is an interconnector numuyoboro intermediate nyine ni ikiraro cyaburi sector zose umuhuza ibintu byose niba fata baro ba Declan Rice barenyuza kwa Odegaard yizamukane kwande kwa Bukayo Saka ayifashe cyane kwa Martinelli zamuka shake Trossard zamuka shake nde Kai Havertz ariko mbyukuri tutibagiwe yuko izo nshingano muri Manchester City bazarende Bernard Silva sibyo saso bita Kevin De Bruyne akaba ari wa muntu ukora icyo bita ngo ni ndasinyaho gusa final actions sibyo agafata baro we as the next move agomba gukora narashota cyangwa ni pasanya sasa iyo keep urumva ifite ibintu bibiri ifite nacho creator ufite izo responsibility nazinda afite ikagira na rutayizamu ushizwe kuba yasoza izo action sasa Arsenal umuntu akaba bikora afite izindi shingano bivuze ko playmaker mu buryo bwuzuye full time na uhari sibyo noneho nimba creator yabaye yagize igihe gito mu gukora ibyo bintu ukisanga abakinnyi barimo ba Bukayo Saka bari kumurusha assists uraza kwisanga none ufite na rutayizamu biziko nayo amahirwe make urema ntawe yabyaza umusaruro uri kuyabyaza umusaruro ntago ari kubona hagije ngo abibyaza umusaruro kuko naco creator wawe asa nk'ufite izindi shingano ngamona rero transfer ya Mikel Merino hari cyo yafasha Odegaard mu kongera zangufu mu busatirizo ubwo nimo ndavuga ko babasinyishe Kevin De Bruyne wabo mu buryo bushya mu buryo bw'imikinire kuko ni mwiza yataka twaramubonye muri Sociedad akina na Mikel Merino noneho bakongeramo rutahizamu bakabongemo option yo gutsinda ibitego noneho mu buryo buri efficace byinshi cyane ku munota wa 74 mu mukino n'igitego cya Bukayo Saka kuri pass ya Kairuka Savage. Breaking sports news and analysis. This is the Evening Drive at Radio Flash FM. Well, good players, you know, with Messi, I know that he's going to come here and put the ball there, but he does it all the time. That's the quality of the players. Mu byukuri abakinnyi beza bakora ibyabo. Iyo mubonamo rwose mu kibuga mba mbona ari kubikora nka Messi. Abakinnyi beza babikora muri buri buryo. Babikora muri buri buryo. Mikel Arteta avuga kuri Bukayo ayo Yinka Saka ubwo hari ku munota 74 w'umukino atsinze igitego kuri passe ya Kai Havertz. Hanyuma Kai nawe yari atsinze igitego ku munota 25 w'umukino. Competitivité kuri passe y'umuvandimwe twa Bukayo Saka match irangira ibitego bibiri bya Arsenal ku busa baga equipe Wolves. Sinzi niba iminota ibiri ugira icyo uvuga Adrien ku ikipe Arsenal byanze bikunze akomeje ku cyo igo isabwa kugira ngo itware iyi shampiyona. Ese umuntu avuga ko batanu bagaragaye mu ikipe ya sezon y'umwaka ushize ari cyo bafasha Arsenal nka motivation muri iyi sezon cyangwa bakeneyemo izindi imbaraga kugira ngo bitware neza mu mwaka turimo w'imikino. Abatanu bagaragaye muri ruriya rutonde rw'abakinnyi beza baranze Premier League umwaka ushize still bazagira icyo bayifasha kuko ugiye kureba no muri uyu mukino bagize ijambo rikomeye duhereye kuri David Raya ari umupira yakuyemo wa Larsen umutwe wa rute ubwoba sigaranye izamu izamu nitwamenya avuye umupira ukuramo uriya numuzamu nawe ushaka kugwereza icyizere cyo gutwara igikombe no mu gihe byagoranye ufite lead igitego kimwe ukabukeneye ko iyo defense iri buze gukora ibishoboka byose kugira ngo save eshatu maridade rwose itinjizwe igitego ibyo ngibyo ari ibintu biri kurusha cyane. Kuri Bukayo Saka nyirango nawe Mikel Arteta yaragarutseho bari bamubaje ngo kubera iki Bukayo Saka abadefenseri benshi bibagirwa kumufunga mu moso yakoze katini bibagirwa kumufunga mu moso kugira ngo abone Desire Mpota aravuga ati ibyo ni ibintu Messi akoze imyaka nyinshi ariko nta muntu ushobora kumufunga imoso ye wayifunze ngo ntagari bone Desire Mpota ato abakinnyi beza nyine bagomba kugira uburyo bwabo bashaka uburyo batsinda ibyo bitego buri gihe bishakira ibisubizo. Nujya kuri Bukayo Saka
umwe mu bakinnyi bagize ikiruhuko gito cyane ko yageze kuri finali ya Euro aza nta umunese ne bavuga ko atari na fit bihagije ntago yari afite fresher physique zihagije zo gukina uyu mukino ariko nyine Tata yavuga ati natunguwe nyine no kuba umukinnyi aje iminsi mike ya ntakorana imyitozo na nyinshi na bagenzi bariko akata gukora performance nka ziri abikwereka ko ari umukino udasanzwe nujya kuri Declan Rice wagaragaje ibimenyetso by'umunaniro muri uriya mukino nuko abantu wenda batayibonye mu buryo bwagutse ariko ngiye ntago nabonye Rice navuga uri fit 100% nabonye Rice rwose sankaho umukinnyi wavuye gutwara kwa France agakina Premier League sinamubonyemo ikibazo hanini cyo kunanirwa umukino ngo namubonyemo ikibazo cy'umunaniro runaka uretse ko atanagaragaye cyane muri uwo mukino awi ariko Kadu yabigarutseho Arsenal ikintu cyayifasha muri uno mwaka w'imikino n'ikintu cyahijambo rikomeye ku gikombe yaba ari absence y'umuntu kwa Thomas Partey Thomas Partey abaye fit ino sezo bishobokaka nibura mu mikino 38 akababonekiramo nka 26 mbone igisubizo ari de kuko kuvunika hazaza kuko wabonye ko Rice weakness iziwe n'umunani we muri ya mediane byose byaragiye bijya burizwamo na Thomas Partey bizwamo n'imbaraga za Thomas Partey kabisa